Ahantu hose niwe babaga batuma cyangwa se niwe wagendaga. None Uziya nawe dada yange, Imana iguhe umugisha cyane. Asante cyane. Asante. Turagukunda. Imana ibahe umugisha. Kubera ibona kwitanga kwawe si ibisanzwe. Bwana asifiwe. Noneho ko Amen. ndabona nkaho nyahera, uzi ko mba numva nk'umwuka wo gusubiramo y'abandi bavuze, ngumva noguma nkavuga ngo mama Kamariza, ndagushuhuje cyane, Imana iguhe umugisha. Kandi ni ukuri yemwe, maze iminsi nkumbuye abantu. Noneho yemwe nshuje abantu bose bari aha, kandi umuntu wese yakiriye iyo ntasho, uvuge ngo intasho ya Rusi, Imana ibaheze umugisha. Turayakiriye. Amen, turayakiriye. Hano hantu ga habaye hanini. Noneho kera twari bakeya nyine, wagira icyo ukaba ubonye umwanya. Noneho habaye inkwakuzi, twabaye nka kujya kwa za nka zimwe zazaga zigenda inyuma y'isi. Amahembe. Nta kibazo, nta kibazo. Ariko kandi ni mu Nazo rukundo. zigerayo ariko. Zigerayo kabisa. Ndishimye cyane, igitaramo nabashije kukibamo umwanya muvugabutumwa nagitangizanyije n'abatangiye, ngeze ku muvugabutumwa ashoje, nuko abantu barampamagara tuja ahantu twari ko tuja nyine, harayakenewe sa n'utinzeyo, kandi nyine hari urusaku, ntabwo nari guma kuko byari bigoye. Ariko nyine ndasa n'uhitiye ku mashimwe ya mama Kamariza, ay'abandi benshi nayo numvishije, niwe nsanze atangiye. Imana imuhe umugisha cyane, kandi umugisha amashimwe yose aba kuri uru rubuga. Nkunda kubabwira ngo Imana yaratwugururiye irembo, Imana yadukinguriye umuryango. Imana yadukinguriye umuryango mu ababyeyi b'Imana mwe. Ukuri. Umunyamurenge yari bana wa wundi utwikirije. Umunyamurenge yari bene ujya wigishijwe kumva ngo nimba bariye baburare, ngo kugira ngo mumenye ko n'imboga zashize, badafite imboga mu nzu. Agakinga aho kugira ngo yovuga ati: "Yeme, nimumpa amata y'abana," ndagira ngo iyiwe yatetse, akaba yovuga yakinga kare ngo murye tujyame kare. Ku bana we hari ibintu bimwe gutekereza nyine kumva, ariko Imana yo mu ijuru data ya ku manywa niho nabwiye mwene data, namubwiye ngo mu imitima y'abantu yakiriye aha hantu ntawamenya uko ayibara. Ni ukuri. Imitima y'abantu yakiriye aha hantu twese yarahakiriye, naje yarahakiriye. Hari igihe uza utekereza amashimwe twagiye tuvuga, amashimwe kera mbere, kera abantu benshi bataraza. Ariko mu by'ukuri njyewe nza nyatekereza mu mutima wanjye, nkumva noneho nananiwe, nsigaye numva ubu ngubu atanayatekereje, niho nsigaye numva yaraje yose. Ni ukuri, burya gutekereza ishimwe ni uguha Imana agaciro. Ni uguha Imana agaciro. Uku gutuma gusa ngo yayihumeka byonyine ni Imana yemewe, ni Imana. Hazaba nk'igihe nicara ngatekereza ngo ese ayo, noneho nkabanza nkumva njanye murimo muranyumva, bari bampamagariye. Ko turumva. Noneho ngatangira kubitwara, nkabitwara. Ariko yemwe, hari aho mu banyamurenge bose ko mwabyaye mukabyara, hari umwana mwigeze mwumva wavutse ngo amara arakambakamba umunsi yavutse mu gitondo? Ni ukuri. Ni ukuri uko uzo izo mbitekereza nkumva none ibidasanzwe ni ibintu bitabaho muri iyi si. Ni kweli. Kuvuka ukavuka ni muri rya joro bukeye ugakambakamba, ngakambakamba. Nza numva ubwo buremere bukantangaza, nkagenda nkavanga reka ngafatira umuriro nkawinjiramo, nkawubamo, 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 nkawupfiramo, ngapfa, ngapfuka, ngashira ngaho umwana w'umunsi umwe. None ngasubira data ngo vamo ru ayiwe. Haleluya. Noneho ayo mashimwe, none ku munsi umwe nigeze kubabwira hano, indege yigeze kugonga abadamu, duhaye tuganira, twe tuba tuganira gutya, duhaye tuganira duhagararanye. Noneho sinzi ukuntu nabonye njyewe asa n'uyibonye gutya, ndayibona ngo nyibone, mbona igiye kutwikaho. Ni ukuri kw'abakirisitu, nateye intambwe imwe nsubira inyuma gusa, ba badamu bombi twari ko tuvugana barapfa. Batemwa amajosi. Hari ibintu nzasigara ntekereza, ibintu nkumva niko umuntu Hari ibintu bimwe nzavuga jewe amashimwe yaje novuga nkavuga hazabwiwe gusa nirekera aho namara, ariko nkibutsa nkabwira Imana ngo uza wumva ko nyafite mu mutima, tuza nguma nyavuga igihe ntafite abo nyabwira. Yego, ni ukuri. Tuza nguma mbitekereza igihe numva ntabona ico mbabwira. Imana ishimwe cyane. Amen. Aha hantu hambereye umugisha. Aha hantu ni umugisha ukomeye cyane. Iza nibuka nkavuga ngo nabonye impfu nyinshi, nabonye urupfu umunsi umwe ngeze ku wa Gafinda ndi jenyine, ndi kumwe n'abahungu babiri, noneho baransiga. Baransiga, nari ntuye i Bukavu, noneho tuzamuka umusozi, bari abahungu, turihuta ngo twihute, baransiga. Ngo basige, mfatwa n'umutima. Namafatwa n'umutima, umutima wanje wamuva mu gitereko gutyo urazamuka neza, uva mu gitereko. Kumva umutima wanje turi mu gitereko, umutima wanje wavuyemo, uri nk'ikintu gihaye kirereta gusa nkaho. Noneho ndavuga nani hahandi napfuye, kandi simfite n'uja kubwira aba bahungu, ariko kera cyari igihugu kikimeze neza, kitarabamo zino ntambara. Noneho umupfurera araza asanga aho naguye, afashe ya varize yanjye nari mfite arayitwara, arambwira ngo ese hari abandi muri kumwe? Sinitaye ngo arayatwara amahuzu, sinitwaye ngo hari icyo atwara, sinumvaga ndiho. Ndagenda, noneho naryama umutima ukicara, nahaguruka umutima ugahaguruka. Ba bahungu barava baricara barantegereza, barandinda ahantu ho kugenda. Isaha zari nk'isaha 2 gusa twari dusigaje ngo dushike mu Masoro, niba ari mu Masoro. Twahagenze amasaha 12. Umutima nkumva gusa ukurarereta, kuva uraha ngaha. Noneho turarara, barambwira yewe raraga aha ngaha, ndaharara se nkasigare nanone sinzobona bazonkurira. Uzaba ngo ahandi hano iwacu babizi, ndavuga reka tube tugende gahoro. Turagenda ngo bashike mu nzira, barambwira yewe gahe ukutitwoza apfa twaragiye. Nagiye kugera iwacu, maze hantu naho hari hasigaye urugendo rumwe nkagerayo. Nagiyeyo maze y'icumweru kizima mpaye ngenda ndara mu nzira. Mbona Imana yeme, mbona Imana. Kandi gutangaza uko umutima ntabwo nawuherukiye kuva nabaho, ntiwisubiye kubaho. Imana ishimwe. Nicyo kintu utagira kimurwaye, kimwombaza ngo ni gute. Imana ihimbazwe. Ariko urupfu gutya sinabibabwira. Ndashimira Imana yo mu ijuru Data. Igihe iyo ndege mpaye mbabwira yagonzemo mukuru wanje, noneho iwe imugonga mu mutwe hano mu bwonko hejuru. Naranamuzanye aza atari amahanga, azatubwira umunsi umwe ubuhamya nabohoka. Noneho imugonga mu bwonko hano hejuru, ikubita akababa kayo aha hejuru. Umutwe uragenda urabyimba, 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 ugera nkiriya wamusongora, umera nka kujya kumushita. Noneho abantu se ibi bintu noneho ni ibinyabage, abagabo b'iwacu ngo bose barakoranye ngo bose umuntu ngo reka bose ngo barebe ko ba mbese ko botora nimba ari amashira gato ibi abandi se umutwe wasongoye ugera iriya. Nabo uzi ko umuntu ari plastique. Noneho bagihaye bavyuka nyine bijya by'iwacu bwa kwama bihuhara ngo bagiye kotsa umutwe, mwumva kotsa umutwe wagonzwe. Ubwo ya ndege yabagonze ibiragarutse, agarutse iyindi iragarutse. Abantu bose bafite abarwayi bose bahuye n'ibibazo, bari benshi. Yari yagiye igonga, kandi noneho bakicwa n'isumu itabagonze ngo ubone aho yagonze gusa, uwikozeho akabyimba, akaba abyimba wese kubera isumu yayo. Yasohoye. Noneho baragenda kera, ubwo indege ibiraje, baramufata nawe, bamushyize ku gipoyo, baratwaye, bajanye ku bitaro. Yewe, barashitse ku bitaro, bagarutse yabiruka bonyine, yabigenza uko ga ngo bashike ngo bakazamu babaheza gusa ngo ibinini bya ngo byina, ntibigeze babakoraho pe, ngo babahaye ibinini z'isumu. Tubona abakobwa bose bari na benshi, bari abakobwa benshi bari bagonzwe nyine, yabagonze nuko. Ariko nza nibuka Imana, akavuga ngo Imana ni igitangaza. Hano ba data, iyo mvuga nza numva mfite imbaraga z'Imana mu mutima wanje. Imana ishimwe. Nza numva umutima wanje ugira izindi mbaraga nyinshi. Uzi kuvuka nabonye urupfu runsigaho sinapfa. Hari igihe kimwe nakumbuye urupfu, numva ndarukumbuye, nazaga ndukumbura nkakujya nta kintu mu isi ndabona ntacyo ndakunda, kandi ntabwo ari babesha k'igihe nakeneye kumva ko ya navukanye n'abana ba mama twari barindwi sese, arijega mukobwa umwe mu bahungu batandatu. B'abahungu bose barapfa, batanu barapfa, intwari b'abagabo b'Imana, abagabo bakomeye. Mwa bagore mwe, namwe mwa bagabo mwe. Uwa gatandatu yari mu gisirikare cy'u Rwanda, akimugariramo agwara imyaka 5 aryamye ku musego, zamwegura nkamwegeka, zaterura gutya, guterura ugashyira hasi. Imyaka 5 atarishaganya ku gitanda. Babandi bose bapfuye, nta mwana wigeze urwara n'umunsi umwe. Bose bapfaga ntawe urwaye, bose bapfuye nta muntu urwaye. Mbwira Imana ati Imana ni Imana pe. Ukuri. Ndakomeza abantu bafite ibibazo byinshi. Maze iminsi mbaye mbwira abantu kuja mu ijuru, gukunda ijuru. Maze iminsi mbaye mbiganirira abantu benshi, tuba turi kumwe batandukanye, bagiye batandukana. Hari amagambo Pawulo yandikiye Timoteyo, yaramubwira ngo yaramubwiye, amubwira ngo mwana wanje, amagambo wanyumvanye imbere y'abahamya bangana gutya, nawe uzoyabwira abandi, bazayigisha, bazayageza ku bana. Kuri 1 Timoteyo wa kabiri igice cya 2 no kuri 7 ruravuga ngo uti twahawe umwuka w'ubwoba, ahubwo twahawe umwuka w'imbaraga, ngo duhabwa ngo umwuka ngo w'urukundo, ngo duhabwa umwuka wo kwirinda. Ntitwahawe umwuka w'ubwoba. Uku iri juru muri mu kubona dukorera, ukuri kw'Imana tuzaribamo. Imana ishimwe. Turakumbuye, turarikunda. Nzabwira abandi ngo simbizi hazaba nk'ukuntu kumwe genda numva ntandukanye na simbizi. Njyewe singira ubwoba bw'ikintu, singira ubwoba kuva na kera ndi n'umwana mutoya. Nakuze mu buzima bwanjye ntari wa mwana ugira ubwoba, nari agakobwa gatoya gato gato gatoya, ariko kama ngenda saa 9 z'ijoro, sinigeze numva ubwoba mu mateka yaje. Njye no mu buzima bwabaye ikinyejana abandi bantu babamo, cyagiye kiba ku bandi bantu, bavugwe bagire gute, siniberaho pi, sinumva ntabaho ngaho. Oyeye, kumva gusa ndanezerewe, wavuga utavuga nkumva ntacyo kiza ntacyo condaza kw'ijuru. Ndakumva umutima ufite ahantu wavuye n'aho uba, nkamenya aho uhishe abantu batagera. Kumva aricyo kimpesheje izo mbaraga zo kuba muri ubwo bwihisho bw'Imana. Ukuri. Imana iguhe umugisha cyane. Amen. Ndanezerewe cyane. Asante Nta cyane. mwanya mfite, reka ndekere aho ngaho. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Sinavuga inkuru zanjye ngo nzivemo nyine, murazumva ni ndende. Murakoze cyane. Ariko uzazisubiremo. Kuri, kandi Imana ibagirire neza. Nshima Imana mwese ko mukomeje kwihanganira ibibazo biriho kuri iyi si, imibabaro abantu benshi bafite. Ndabakomeje cyane, mukomere pe, mukomere kandi. Ibyo mwahuye nabyo Imana izibakomeza cyane cyane. Mureke mbabwize ukuri, muza mukumbura ijuru. Uzoza utekereza ngo uwapfuye yibereye hariya aricaye, kandi n'ijuru ritabamo umuruho, tiribemo ubukene, tiribemo kwirirwa upagasa, tiribemo kwirigurira ngo nta gitenge cyangwa nta faranga ufite. Imana ibahe umugisha, murikomeze kandi mumenye kuko ari ibyo duhaye duharanira kandi gitumye dukesha iri joro ryose cyangwa se tukirirwa. Imana ibaheze umugisha kandi murakoze cyane.